Igitondo cyiza, turabasuhuje mwese aho muherereye nk'uko biba bisanzwe mukurikirana amakuru kuri OTC Group, cyane cyane aya makuru tuba tuvugaho, dusesengura, dusangira update ziba zitandukanye. Kuri iyi tariki ya 23 z'ukwa gatatu rero, twifuje kongera nanone gusangira amakuru, ariko cyane cyane twifuje kuganira ku bintu byibuze bitatu umupioniya wese akwiye kwitwararikaho bishobora gutuma azimiza konte ye. Ni amakosa ajya abaho umuntu ashobora kwikorera atabishaka cyangwa atari ko yumvaga biri bugende, ariko bikarangira ibyo bintu akoze bizimije konte ye mu by'ukuri, kuko nta support yindi iba yaboneka. Ikosa rya mbere rero umuntu ashobora kwikorera ni igihe akenshi murazi ko hari abantu bakunze kubura nk'amatelefone, telefone ikibwa cyangwa igatakara, muri cya gihe yifuje kujya kugarura account ye muri telefone, usanga urwo rugendo akoze ari rwo rushobora gutuma konte kabone nubwo yaba ifite PI 3,000, 2,000, PI 1,000, PI 500, PI 100, izo waba ufite zose. Icyo kintu hari igihe ari cyo cyita kivamo kuzimira kwa konte yawe. Akenshi rero biterwa n'iki? Ni ukuvuga ngo iyo konte yawe yatakaye, yabaye crashed, yavuye muri telefone, kugira ngo wongere kuyigarura, iyo bitakozwe neza, iyo hatabayemo kubyitondera, niho hantu habonekamo impanuka ishobora kuzimiza konte yawe. Nibwo mujya mwumva abantu benshi bavuga ngo yari afite PI ngo ariko ngo yazibuze zanze kugaruka. Akenshi biba byatewe n'icyo kibazo muri ya operasiyo yo kugarura account muri telefone no kongera kuyikoresha ngo imining, haberamo udukosa aho ngaho dushobora gutuma ariho abenshi basanga nyine konte zabo zazimiye. Aha kabiri ni igihe harimo uburyo bwo guhindura password. Iyo uhindura password akenshi naho habamo impanuka ku buryo konte wari ufite na konte uba ushaka guhindura ari nayo yawugarura, hari igihe habamo impanuka igendeye kuri n'ubundi ya nimero yawe ya telefone na password. Ibyo bintu nibyo biteza impanuka, ukahita nabwo usanze konte yawe wari ufite irahindutse itangiye kuri zero, barakubwiye ngo ni new account. Ibyo twagiye tubibona benshi bahura n'izo mpanuka, ariko ni naho hantu ho kwitondera mu bintu byose bikomeye. Ukwiye kwitondera niba waragize amahirwe ukaba utunze PI, ujye witonda mu gihe ubona telefone yawe yatakaye, ugomba kuzashyiramo indi. Mu gihe ufite telefone ishaje ushaka guhindura indi, mu gihe password wayibagiwe ushaka gushyiraho indi, aho hantu ukwiye kumenya ko ariho honyine haba impanuka zishobora kuzimiza konte yawe ikazimira burundu. Aha gatatu twavugaga akenshi ntago ari abantu bose bahura naho, ni igihe ugiye gusanga ugasanga konte yawe application imeze nko muri iyi foto ukumona twayibakoreye tukayibazanira. Hari abantu benshi bakunze nabo gusanga konte zagenze gutya, ugasanga bari kukubwira ngo start new version cyangwa se new email verification. Iyo ari nka email verification niho akenshi nta kibazo, kuko baba bagusaba kongera gukonfirima ya konte yawe isanzwe. Ariko hari n'igihe bakubwira, ubona babizanye bakakubwira ngo ngeru downloading indi application shyashya, ukabona birimo. Akenshi icyo gihe iyo byaje gutyo nabyo biba birimo impanuka ikomeye ishobora kuzimiza iyo konte. Mu buryo twabagiraho inama ni uko uba ugomba kubyitwararikaho, ugakoresha byibuze, hari inzira yitwa Play Store, murabizi ko ariho ha managing ama application yose, niho wongera ukitabaza ukanyura, warangiza ukareba niba konte yawe ije mu buryo busanzwe. Iyo byanze ugomba kumenya ko ukwiye kubyitondera. Byaba ibibazo biri tekinike, natwe hari igihe watwiyambaza tukagufasha nka OTC, ariko nanone mu buryo bw'uko wabyitwararikamo ni iyo nzira nanone ushobora kwiyambaza kugira ngo urengaho ujye kwiyangiriza. Tuba tubabwira rero ibi nk'ibi kuko abenshi bibabaho batamenya ibyo ari byo.
ugasanga bisanze konti zabo zazimiye cyangwa se zitakaye birumvikana kandi nta handi mu by'ukuri utakaje nka konti ya PI uyu munsi nta handi dutekereza ko wapfa kuzibona murumva ko ari ikintu gikomeye icya kabiri twifuza kuvugaho yo ni nk'amakuru muzi ko abantu benshi uyu munsi bariho batekereza cyane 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 ku kintu cyitwa KYC uwikanguye uri kurota usinziriye ari kumva ari KYC mu mutwe ariko twashaka guhumuriza abantu ko KYC bo icya mbere cyo dukurikije ibinyamakuru twasomye amakuru menshi ari gutambuka KYC ya PI yo bayigaragaje nka KYC idasanzwe ubundi nk'uko twababwiye ama KYC masoko menshi online platform nyinshi zikoresha amasoko cyane cyane ay'ikoranabuhanga rishingiye kuri digital currency akunze kuba asaba n'ubundi yose KYC ariko yo iyi ngiyi ya PIO ishobora kuba ifite imyihariko myinshi ari nayo mpamvu bagenda bagaragaza ko KYC ya PI iri kwitonderwa iriho iracyubakirwa ibintu byinshi rero kubera ko abantu nyine bagize panike yo kuvuga nimbura KYC sinzabona PI nimba nafite KYC irancika ibintu nk'ibyo ariko twashaka guhumuriza abantu ko umuntu wese wakoze neza ibisabwa akaba yarasetinze ibiri ngombwa bitunganya konti ye agakora amaverifikasiyo yose KYC igomba kuzayibona izakugeraho icyo bita mass KYC nicyo gitegerejwe uyu munsi umuntu ari kwikanga nk'abaringa ya KYC ati birarangiye iransize no KYC izatangwa ifungurwe ku bantu benshi ku buryo uyu n'uyu n'undi uri hariya baprayinga bakabibona nk'uko n'ibindi twagiye tubyaprayinga uyu munsi rero hari abari kuvuga ngo se ngo ninde wayibonye ngo uko nawe uratubwira ko yayibonye KYC niza nawe ninyibona nawe uzayibona n'urazayibona kuko ubu ngubu periode turimo iracyameze nk'imwe yari iri muri ese muzi ko ariho hari abagize amahirwe niba nabyo twabyita amahirwe simbizi kuko hari igihe wirukanka abavuga ngo yihuse hari igihe byari bihumye kubera ko ama KYC yo muri ese buriya ntago wahita uyabara cyane nk'aya ngaya kuko ariya ya mbere icya mbere ntayo izafungurwa ngo ibone PI imbere y'uko izi ngizi zifunguka kandi ushobora kuba warabyaprayinze reka twibutsemo n'abantu aka kantu gakomeye mbo pari raporo ya egisperiyanse y'ama KYC KYC hari KYC igufata donc ukaprayinga bakakira application yawe ariko noneho bazajya muri cyo bita checking team yajya muri checking kureba KYC yawe bagasanga ari ibyo utujuje icyo gihe n'ubundi nubwo byaba bimaze iminsi itatu nubwo wenda fata urugero ku bamenyereye ibi bintu bazi nk'isoko ryitwara token naryo ni iry'abanyamerika ni exchange y'abanyamerika nk'ama KYC twagiye dukorayo ababizi iyo ukoze iyo KYC bakubwira ko ari muri 48 hours iyo ayo masaha mirongo ubwo ni amasaha 48 iyo ageze waraprayinze baba bakubwiye congratulations bakubwiye ngo turaza kugusubiza muri ya masaha 48 ariko ntibibuza ko iyo basanze ibyo wasabwaga utabyubahirije timu yabo irongera ikakubwira ngo application yawe KYC yabaye not approved bivuze ngo rero ni byiza ko mu gutegura KYC uzabikora utuje ukabikora twakunze kubivuga ukabikora uri ahantu hagaragara harimo urumuri rwiza rudatwika urumuri rubona ndetse ukaba nyine wubahirije n'ibindi byose bisabwa nk'uko mwagiye mubibona tuvuga rero ngo KYC ni nziza kuko niza niyo izatugeza ku ntego ya nyuma yo kuba twitwa ko dufite uyu mutungo iyi digital asset ya PI so twabonye ngo amakuru abagihara ari menshi kandi abahara ari akagaruka icyo twariho tuvuga gusa mbere na mbere ni refo turiho yuko abantu bakwiye kwitwararika kuri PI kuri konti zabo kugira ngo batikorera amakosa amwe yazimiza konti zabo igihe ubona ufite umuntu wabigufasha nta kibazo yanabigufasha
n'igihe ubona utabisobanukiwe OTC Group irahari kandi twe twitangiye gufasha abantu benshi kabone nubwo ari serivisi ariko tuba tuzi ko ibintu byawe bibona mu buryo bwuzuye ijana ku ijana ariko icyo tuba tuvuga nuko buri wese akwiye gutekereza kuri konti ye akirinda ko yazimiza akirinda ko yajyamo amakosa muri makeya mu yandi magambo nuko kukubwira ngo itwararike kuri konti yawe uyikorere uburinzi uyimenyere aho ukwiye uburyo ukwiye kuyitwaramo n'uburyo udakwiye kuyikoresha ukubonye kose kubera ko igihe PI zikiri muri iyi sisiteme ntizirabi zacu bavandimwe tujya tubibabwira PI zizabi zacu zageze kuri rwa rupapuro rw'umweru havuyemo amadeshe havuyemo ibiki mbese ni nka zahabu ikiri mu gitaka ubu ngubu niva mu gitaka rero yanyuze mu mashini ni kuri rwa rupapuro rw'umweru nyuma ya KYC twabwira ngo amakuru nagahoraho nakagaruka kandi turabakunda nka OTC Group dushimira mwese mujya mutwereka ko turi kumwe muturi inyuma kandi natwe imbaraga zanyu nizo mbaraga zacu kuko twese iyo turi gufashanya bituma dukomeza kunganirana duhanana imbaraga kandi twizera ko ibyiza biri imbere kubera Imana turabakunda rero cyaho cyaho amakuru yo uko abonetse mu bamuzi ko tuyasangira nka OTC Group Imana mwese barinde turabakunda.